Amahoro y'Imana nshuti z'umusaraba, nongeye kubasuhuza aho muri hose, ndifuriza umugisha w'Imana kuri iyi saha. Ni Pierre Celestin Uwiringiyimana, muvugabutumwa bwiza w'i Remera muri Internationale. Dukomeze n'ijambo ry'Imana. Tumaze iminsi igera kuri 2 turi ku ijambo rivuga ngo isezerano rishya ni iki rivuze ku buzima bwacu. Bibiliya kwigaragaza isezerano rya kera ikagaragaza n'isezerano rishya, ibyo bisobanuye iki ku buzima bwacu. Niryo jambo turiho twifashishije urwandiko rw'Abaheburayo igice cya 8 umurongo wa 7 ndetse n'uwa 13, aho birigira iti iyo rya sezerano rya mbere ryinonosora ntihajyaga kubaho irindi. Umurongo wa 13 akagira hati ariko noneho ubwo Uwiteka yagize ati isezerano rishya, ibyo ni ukuvuga ko yashajishije irya mbere, kandi igishaje kikaba gikuru kiba kigiye gushira. Iryo jambo rero niryo turiho, ariko twarivuzeho ku munsi wa mbere, hanyuma ku munsi wa kabiri ejo. Ku munsi wa mbere nyuzemo gatoya twasobanuye Adamu wa mbere na Adamu wa kabiri, twifashisha urwandiko ruri mu Baroma igice cya 5, aho twahavuzeho gatoya dusobanura icyaha cya Adamu wa mbere cyazaniye abamukomokaho bose kuba abanyabyaha. Tunasobanura gukiranuka kwa Adamu wa kabiri kwazaniye kuzazanira abamwizera bose ubugingo buhoraho. Sobanura niba kutumvira Imana kumwe ari Adamu wa mbere kwahesheje abamukomotseho bose kwitwa abanyabyaha, uko ni nako kuyumvira kumwe ari Adamu wa kabiri ndetse niwe Kristo kuzahesha abamwizera ubugingo buhoraho bakaba abana b'Imana. Ibyo niryo jambo twavuze ku munsi wa mbere, dusobanura Adamu wa mbere na Adamu wa kabiri, kuko n'ubundi isezerano rya kera bigaruka cyane ku rubyaro rwa Adamu wa mbere, ariko isezerano rishya rikagaruka cyane ku byaremwe bishya bivuka muri Adamu wa kabiri ari we mushya. Imana ibaho umugisha. Dukomeje ku munsi wa kabiri ejo twavuze ku ijambo rivuga imbanzirizamushinga yo gucungura umuntu, kandi ni nayo tukirimo. Bibutse kandi ko uyu mushinga wo gucungura umuntu ari umushinga Imana yize neza iwutangije mu ngobyi ya Edeni. Uwo mushinga rero mu gihe byari bitarabaho, mu gihe hari hagitegerejwe uwo mucunguzi ngo aze mu isi, Imana yakoze icyo nakwita imbanzirizamushinga, yohereza igicucu cya Kristo. Igicucu cya Kristo nk'uko mu Bakolosayi havuga, ni umushorera w'amategeko wadutwariye munsi y'ububata bw'amategeko, mu gihe twari dutegereje Kristo umucunguzi uzatubatura mu bubata bw'amategeko. Muri aya mategeko Imana yabahayemo ibintu bigera nko muri 5, harimo itegeko ry'ihema, hakabamo itegeko ry'ibitambo, itegeko ry'ibicaniro, itegeko ry'ubutambyi n'ibindi tuzagenda tubona bitandukanye. Ariko ubwo icyo twibanzeho umunsi w'ejo ni ihema, ndetse nta niryo tugiye gukomeza. Ejo twavuze ihema, dusobanura ijambo Imana yabwiye Mose mu Kuva 24:25 umurongo wa 40, aho Imana yamubwiye ngo ugire umwete wo kubirema byose ukurikije icyitegererezo werekewe kuri uyu musozi. Twasanze ihema ry'ibonaniro Imana yategetse Mose kubaka ryari rigizwe n'ibice 3, kandi Imana ikaba yaramutegetse kuryubaka imwereka icyitegererezo cy'ihema ryo mu ijuru. Bisobanuye ko ririya hema Mose yubatse yari afite ahantu ari kurebera mu ijuru. Ubuturo bwera bwo mu ijuru Imana yarabumweretse, imufungura amaso irabumwereka, iramubwira ngo dore ibikoresho uzakoresha ngibi, ariko uzabwubake mu isi muri Isirayeli ukurikije icyitegererezo cy'ibyo weretswe. Mose yareretswe. Imana ihabwa icyubahiro. Bene data, bifurije kujya mujya mwiyerekwa, mukabona ibice byo mu ijuru, mukabona uko ijuru rimeze. Ni umugisha w'Imana, nicyo ukwiriye guhora usaba Imana ikagufungura amaso, ikakwereka aho uburyo bujya ari heza, nabyo bikongeramo imbaraga, ntiwasubira inyuma. Ndagira ngo rero dukomeze. Ejo twavuze igice cya mbere kigize ihema, ariko nacyo ntitwakirangije. Twavuze urugo rwo hanze. Ihema rigizwe n'ibice 3, urugo rwo hanze rikagirwa n'ihema ribanzirizwamo ryitwa hera, ndetse rukanagirwa n'ihema rikurikiyeho rya 3 cyangwa se icyumba cya 3 cyo mu ihema rikingirijwe n'umwenda w'umuhengeri cyitwa hera cyane. Ejo twasobanuye urugo rwo hanze ruteretsweho igicaniro cy'ibitambo. Twasobanuye igitambo, dusobanura igicaniro, dusobanura n'umuriro w'igicaniro. Ibyo byose twasanze byarashushanyaga Kristo, kandi abo twari kumwe Imana ibaha umugisha. N'abatarabashije kumva ibi bice bibanza baranyura mu gikari babidusabe tubibahe,
kuko inyigisho yo turakomeza kwanshena tugendere rimwe. Dusome rero ijambo ry'Imana ry'uyu munsi dukurikije intego turiho, dukomeze n'ijambo ry'Imana. Uyu munsi turaganira ku ijambo ry'Imana riboneka mu Balewi igice cya 10 umurongo wa mbere ndetse n'umurongo wa kabiri. Dusome ndetse n'Abakorinto rwa kabiri w'Abakorinto igice cya 5 umurongo wa 14 na 15. Dusome mu izina rya Yesu. Abalewi niho duhereye, igice cya 10 umurongo wa mbere haragira hati: Nadabu na Abihu bene Aroni benda ibyotero byabo bashyiramo umuriro, bashyiraho imibavu, bayosheresheje imbere y'Uwiteka umuriro udakwiriye uwatabategetse. Imbere y'Uwiteka hava umuriro urabatwika, bapfira imbere y'Uwiteka. Imana idufashe. Dusubiremo: Nadabu na Abihu bene Aroni benda ibyotero byabo bashyiramo umuriro. Ibyotero turabisobanura. Bashyiraho imibavu, bayosheresheje imbere y'Uwiteka umuriro udakwiriye uwo atabategetse. Byumvikane ko hari umuriro Imana yari yarabategetse. Imbere y'Uwiteka hava umuriro urabatwika, bapfira imbere y'Uwiteka. Imana idufashe. Iri jambo niryo tugiye gusobanura. Dukomeze ijambo rya kabiri, urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 5 umurongo wa 14. Haranditse ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata, kuko twemeje yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye, kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Imana iduhane umugisha. Ijambo rya kabiri turaza kurikomezaho gatoya turivugaho mu gice cyacu cya 3, ariko reka duhere kuri iri jambo rya mbere. Uyu munsi turasobanura icyaha cya Abihu na Nadabu. Icyaha cya Abihu na Nadabu, abatambyi b'Imana barapfuye bishwe nuko bakoze icyaha gikomeye. Niko birivuga ngo Abihu na Nadabu ngo Imana ibica ibahoye icyaha gikomeye. Kugira ngo dusobanukirwe icyaha cya Abihu na Nadabu ndetse niba n'iki gihe kigikorwa, biradusaba kwinjira mu buzima bw'iki gitabo cy'Abalewi, dusobanukirwe iri tegeko Imana yari yarabahaye, noneho twumve n'uburyo barirenzeho, noneho turebe mu buryo bw'umwuka natwe niba iki cyaha Abihu na Nadabu bakoze tutaba tugikora, kuko natwe turi abami n'abatambyi b'ubwami muri iki gihe. Imana itegeka abatambyi. Ejo ngiye kugaruka ku kantu gatoya twavuze kitwa igicaniro, kuko nababwiye ko igicaniro cyari giteretswe ku rugo rwo hanze, aho umuyisirayeli wese cyangwa umuntu wese uje ku ihema azanye igitambo yahingukiraga. Urugo rwo hanze niho abayisirayeli bose bahagararaga bareba. Ntabwo bari bemerewe kwinjira hera mu ihema, yewe ntibari n'abatambyi bakuru, nta muntu wari wemerewe kwinjira hera uretse gusa abatambyi. Noneho n'abatambyi bose nabo ntibari bemerewe kwinjira hera bose, ahubwo umutambyi umwe mukuru niwe winjiraga hera rimwe mu mwaka. Ibi nabyo tuzabisobanura mu nyigisho zikurikira. Hanyuma uru rugo rwo hanze rukaba ruriho igicaniro kigomba koserezwaho cyangwa gutambirwaho ibitambo. Ibi bitambo rero impamvu bazaga bose bahareba nuko byashushanyaga Kristo umwana w'Imana uzapfira ku mugaragaro bose babireba. Ntabwo igicaniro cy'ibitambo kigeze kijya inyuma ahera, cyari hanze ku rugo rwo hanze. Ni ukuvuga ngo abayisirayeli bazaga bazanye ibitambo byabo, abatambyi bakabirobanuramo kimwe kidafite inenge, hanyuma icyo kimwe kidafite inenge kigatambirwa aho ngaho ku rugo rwo hanze ku gicaniro, abantu bose bazanye ibitambo babireba, iteraniro ryose ribireba, bigashushanya Kristo uzabambwa ku mugaragaro hagati y'isi n'ijuru ku giti, akahabambwa abantu bose babireba, akamanikwa bose babireba. Twasobanuye igicaniro uburyo cyasobanuraga, n'umuriro uburyo wasobanuraga, ndetse n'igitambo icyo cyasobanuraga. Ndagira ngo noneho mbibutse akandi kantu gato. Imana yari yarategetse abatambyi kurinda umuriro w'iki gicaniro. Iki gicaniro cyarubakwaga, Mose amaze kucyubaka, Imana yaramanutse yikongerezamo umuriro y'ubwayo. Umuriro w'igicaniro ni Imana yawucanye, ntabwo ari abatambyi, si Mose. N'Uwiteka wenyine wikongereje umuriro muri icyo gicaniro. Icyo yasabye abatambyi ni ukurinda uwo muriro kugira ngo utazima, ariko niyo ubwayo yawikongereje. Mbibutse kandi ko ubuzima bw'umwuka ni Imana ibukongereje muri twe. Icyo twe dusaba ni ukurinda ikibitsanyo cy'umwuka Imana yashyize muri twe, ariko ubundi
umwuka ntabwo ari twe tuwiha. Imana niyo igucomekamo uwo muriro, niyo ikwinjiza mu buzima bwo kuzura umwuka. Imana niyo igushyiramo umwuka wera. Ntabwo ari wowe wirahurira ibintu ukuye hirya no hino. Icyawe ni ugutegereza Imana ikazana umuriro ikagukongeza. Iyo imaze kwatsa umuriro muri wowe, ikindi usabwa ni cya kindi Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ujye urinda ikibitsanyo wahawe. Ni ukurinda uwo mwuka wakongejwe muri wowe, ni ukurinda izo mbaraga zashyizwe muri wowe kugira ngo Satani atazikunyaga akoresheje amanyanga na moshya y'isi. Imana rero imaze gukongesha uyu muriro w'igicaniro, yarababwiye ati muramenye mwebwe icyanyu ni ukuwurinda, kuko umunsi mwarangaye ukazima ni icyaha gikomeye. Ijambo ry'Imana rikatubwira kandi ko kuri urwo rugo rwo hanze, iyo abayisirayeli bamaraga gutamba, navuze ko habaga ibintu bibiri. Ejo nsobanura kimwe, nsobanura igicaniro, hanyuma reka nsobanura ikindi kintu cya kabiri cyari kiri inyuma y'igicaniro, icyo bita igikarabiro. Iyo wavaga ku gicaniro, umutambyi amaze gutamba ibitambo byose abayisirayeli bazanye, yahitaga ava ku gicaniro akerekera inyuma ku gikarabiro, agakaraba kugira ngo yinjire ahera ajye gutunganya imirimo ye. Impamvu yacaga ku gikarabiro mbere y'uko yinjira ahera ni ukubera iki? Ni uko ku gicaniro niho umuntu abanza, ku gikarabiro niho umuntu akurikizaho. Ubu ni ubuzima bubiri bukomeye abakiranutsi bacamo. Ubuzima bwa mbere ni ubwo kwakira igitambo kizima kitagira inenge. Uko niko kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ukemera urupfu rwe, ukihana ibyaha byawe. Iyo niyo ntambwe ya mbere. Ubundi yuje uhera ku rugo rwo hanze, ugahita uhura n'igicaniro. Bivuze ngo umuntu wese uvuye mu byaha uje mu gakiza, ahantu hambere ahera ni ku gicaniro. Urabanza ukakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ukemera urupfu rwe rwo ku musaraba, ukamwizera, nawe akaguha ubugingo buhoraho. Iyo umaze kuva ku gicaniro, utambuka aha kabiri ku gikarabiro. Umutambyi yanyuraga ku gikarabiro, aha ni ubuzima, ni la vie de sanctification, ni ubuzima bwo kwezwa. Igikarabiro yarakarabaga, yamara gukaraba yejejwe, akaba yinjiye ahera. Iyo umutambyi yamaraga kuva ku gicaniro, yarakarabaga ku gikarabiro, akabona kwinjira ahera. Umukristo wamaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, asigaje kubaho ubuzima bwejejwe, ategerezwa kubaho ubuzima bwihana, bwezwa, bunesha ibyaha. Kuko iyo umaze kuba muri ubu buzima bwa sanctification, bwo kwezwa, nibwo uba uhawe uburenganzira bwo kwinjira ahera, hatarahera cyane. Ahera rero hatarahera cyane ni mu itorero ry'Imana, kuko ahera cyane ni mu bwami bw'Imana. Haleluya, haleluya. Iyo umukristo amaze kubyaga ubwa kabiri, yemeye urupfu rwa Kristo, yakiriye igitambo kizima kitagira inenge mu mutima we, amaze kandi kwihana ibyaha bye, aratambuka akarenga igicaniro, akabaho ubuzima bwera bw'igikarabiro. Atari bya bindi ngo byo kwatura buri munsi, oya, ahubwo kwitoza kwerezwa mu ijambo ry'Imana, yaheshejwe no kwakira icyo gitambo kizima muri we. Hanyuma ubuzima bw'igikarabiro bumara igihe runaka, ariko umuntu ugenda anesha ibyaha yezwa buri munsi, niwe uhabwa promosiyo yo kwinjira mu itorero ry'abana b'Imana, agatangira kuba urumuri rumurikira amahanga. Aha rero ngiye gusobanura ibintu bibiri byabaga ahera, hatarahera cyane, aho abatambyi bakoreraga imirimo yabo. Aha ngaha tugeze noneho mu buzima bw'itorero. Ahera ni mu buzima bw'itorero, kuko ku rugo rwo hanze haza abantu bose. Ni mu idini, niko natanga urugero, ni mu idini. Kujya mu idini habamo abanyetorero, ariko hakabamo n'abanyedini batari abana b'Imana. Uko niko kuri rwose. Ariko iyo wavuye ku rugo rwo hanze, kubwo kwakira igitambo kizima no kubaho ubuzima bwo gukaraba, ukinjira mu itorero rya Kristo mo imbere nyirizina, uba wamaze guhabwa izindi mbaraga. Iyo ugeze rero hano mu itorero cyangwa se hano hera, uhasanga ibintu bitatu. Ikintu cya mbere uhasanga, hari hateretse icyo nakwita igitereko cy'amatabaza, hateretse n'icyo nakwita icyotero cy'imibavu. Igitereko cy'amatabaza n'icyotero cy'imibavu nibyo ngiye gusobanura, kuko ni nacyo cyaha Abihu na Nadabu bakoze. Igitereko cy'amatabaza cyacanwaga ku mugoroba kugira ngo ahera habe haka neza,
hanyuma n'icyotero cy'imibavu nacyo kigakongezwa igihe hari imibavu bagiye kumurikira Uwiteka. hanyuma iki gitereko cy'amatabaza cyabaga kigizwe n'amatabaza menshi, ariko bagitereka hera ku mugoroba kikamurika ku buryo bwacyaga utamenya ko higeze hira, kubera icyo gitereko cy'amatabaza kimurika. Ubuzima bw'abakristo, ubuzima bw'abanyetorero bumurikira isi. Mwibuke ijambo Yesu yavuze, yaravuze ngo muri umucyo w'isi, umudugudu wubatswe ku mpinga y'imisozi. Aravuga ngo mbese hari uwakongeza itabaza ngo arigerekaho intonga? Aravuga ngo nuko niko n'umucyo wanyu uzamurikira abantu bose, kuko abantu nibabona imirimo yanyu myiza bazahera ko bahindukire so mu ijuru. Impamvu iki gitereko cy'amatabaza cyacanwaga ku mugoroba kugera mu gitondo, nuko n'itorero rya Kristo ribonetse ku mugoroba w'ibihe. Haleluya! Ubu turi ku mugoroba. Ese ntabwo mubizi, ubu turi ku mugoroba. Yesu yaravuze ngo nkwiriye gukora umurimo w'abantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atabasha gukora. Ubu turi ku mugoroba w'isi. Itorero rya Kristo ribonetse ku mugoroba. Niyo mpamvu kiriya gitereko cy'amatabaza cyacanwaga ku mugoroba, ni mu gitondo kikazimwa. Hanyuma ni mugoroba umutambyi akinjira hera, amaze gutamba ibitambo byose akinjira hera, ubundi agacana igitereko cy'amatabaza. Ahandi hantu yacanaga ni icyo bita icyotero cy'imibavu. Icyotero cy'imibavu ni igikombe cyiza cyari gikozwe muri zahabu, ariko kimeze nk'igifitemo buje. Abantu bageze muri za kiliziya barabibona, ibintu bimeze nk'ibikombe bigizwe na zahabu ariko mo imbere biteretsemo buje. Iki cyotero cy'imibavu nacyo cyari gikozwe nk'igikombe cya zahabu, ariko noneho bakagishyiramo ibintu by'imibavu kugira ngo umutambyi niyinjira ahera akagikongeza, ahera humvikana umuriro uri mu mwuka, aerasiyo mwiza, oderi nziza, agreable. Nuvuga ngo iyo umutambyi yinjiraga ahera yakongezaga ibyo bintu bibiri, yakongezaga igitereko cy'amatabaza kugira ngo habe hamuritse. Ubu ni ubuzima bw'itorero bumurikira abantu. Izi ni imbuto z'umwuka w'Imana ziba mu itorero zimurikira isi. Abantu bareba imbuto zacu bakavuga ati kabisa bariya ni abantu b'Imana. Ukabona ko itorero riramuritse, rimurikiye isi. Mbibutse ku isi icuza umwijima, ariko kubera itorero ririmo harimo umucyo. Haleluya! Ahantu utuye hari umwijima mwinshi, ariko kuko hatuye wahazanye umucyo. Mbibutse ko umwana w'Imana wese ahantu ari, umunyetorero wese ahantu ari, asabwa kumurikira abaturanye nabo, asabwa kumurikira abaririmbana nabo, asabwa kumurikira n'abanyedini muri kumwe. Ujye ubamurikira, nibabona imirimo yawe myiza babone mudahuje, babone aho mujya hatandukanye. Imana idufashe. Yamara kumurika igitereko cy'amatabaza akanakongeza cya cyotero cy'imibavu. Aya ni amasengesho y'abera. Haleluya! Mu byahishuwe hagaragaza ko Imana hari urwabya yateganyije igenda ishyiramo imibavu, ariyo masengesho y'abera. Iyo umutambyi yageraga ahera yakongezaga n'icyotero cy'imibavu. Ni ukuvuga iki? Ni umubavu ugiye guhumurira Uwiteka Imana neza mu mirimo agiye gukorera aho hera. Uwo mubavu uraba uhari utama, utuhumurira Uwiteka. Imbuto z'abanyetorero zimurikira isi. Amasengesho y'abanyetorero ahumurira Uwiteka Imana neza. Imirimo dukora turi mu isi, imirimo dukora turi mu itorero, imirimo dukora imurikira rubanda, imurikira abanyarwanda, imurikira isi yose aho turi. Ariko amasengesho dusenga ahumurira Uwiteka Imana neza, ni imibavu. Niyo mpamvu ubuzima bw'umunyetorero ni ukwera imbuto no gusenga. Haleluya! Ubwo gusenga harimo kumva ijambo ry'Imana, harimo guterana, harimo kwiyiriza ubusa. Nubwo buzima bw'abanyetorero bubera Imana umubavu. Umukristo wese ahantu ari akwiriye kwibaza ngo imibereho yanjye imurikiye abantu, imibereho yanjye ya gikristo ihumurira Imana nk'umubavu. Imana idufashe. Amasengesho yanjye ahumurira Imana nk'umubavu. Hanyuma rero aha reka nsobanura icyaha Abihu na Nadabu bakoze. Imana yari yarababwiye ngo ibyo icyotero cy'imibavu n'igitereko cy'amatabaza bizajya bizimwa, donc ni mugoroba nibwo bizajya bicanwa, ariko mu gitondo mujye muva hera mubizimisha, ariko nimuza ku murimo w'ijoro mubicane. Kandi ibyo nabisobanuye impamvu byagombaga kwaka ku mugoroba w'ibihe. Ibyo nabisobanuye. Hanyuma Imana irababwira ngo kuko wa muriro wo ku gicaniro wo nabategetse ko mugomba kuwurinda ntiwigere uzima, nimujya muza gukongeza igitereko cy'itabaza
mukaza no gukongeza icyotero cy'imibavu, mujye murahura umuriro mu gicaniro, kuko umuriro wo ku gicaniro wo wagomba kwaka urudaca udasinzira, hakazimya bya bindi bibiri, igitereko cy'amatabaza n'icyotero cy'imibavu. Ariko igicaniro gitambwaho ibitambo, no, umuriro wacyo Imana yari yarawikongereje, iravuga ngo muzajya muwurinda ntukigere uzima cyangwa ngo usinzire. Hanyuma nimujya kurahura mushaka gukongeza igitereko cy'itabaza n'icyotero cy'imibavu, mujye murahura ku gicaniro. Iki ubu ni ubuzima. Nabasobanuriye ko igicaniro cyasobanuraga umusaraba wa Kristo, mbasobanura ko igitambo cyatambwaga ku gicaniro cyasobanuraga Kristo udafite inenge, mbasobanura ko impamvu kubikira iki gitambo bakamisha amaraso y'igitambo ku ruhavu rw'igicaniro ahantu hose byasobanuraga ko Kristo agomba gupfira ku giti cy'umusaraba, amaraso ye akameneka ku musaraba. Ibyo twarabisobanuye. Hanyuma nabasobanuriye uyu muriro wakongoraga igicaniro ku gitambo washushanyaga umwuka wera tuzahabwa nyuma y'urupfu rwa Kristo. Hanyuma rero uyu muriro impamvu Imana yababujije kuwuzimya ni uko washushanyaga umwuka wera Imana izaha itorero. Ntabwo rero umwuka wera wigera uzima muri twe. Iyo urangaye umwuka wera muri wowe akazima, burya uba upfuye rwose. Hanyuma rero Imana iravuga ngo ntimukawuzimye, kuko niwo nzajya nkongeresha icyotero cy'imibavu, ni nawo nzajya nkongeresha igitereko cy'amatabaza. Ibi bisobanuye iki? Igitereko cy'amatabaza ni imbuto z'abera zimurikira isi. Icyotero cy'imibavu ni amasengesho y'abera aho umuriro w'Uwiteka Imana neza, ni imbuto, ni imibereho y'abera iyo umuriro w'Uwiteka Imana neza. None rero mba mbisobanure neza, niba umuriro w'igicaniro uzimye, ubwo gusenga kwawe ntusengeye mu mwuka, kuko ahantu wagombaga kurahura kugira ngo ugire imbaraga zo gusenga ni muri cya gicaniro cy'umwuka. Niba umwuka wera warazimye muri wowe, nta mbuto uzongera kwera, kuko imbuto weraga wazirahuraga kuri cya gicaniro. Mbibutse ko ubuzima bw'umwuka ni ukurahura mu mwuka tukera imbuto, ni ukurahura mu mwuka tugasenga. Niyo mpamvu ijambo ritubwira ngo abasengera data mu kuri no mu mwuka. Gusengera data mu mwuka ni uko usenga wuzuye cya gicaniro. Haleluya! Iyo urimo usenga waruzuye umwuka wera w'Imana, uba urimo urahura wa mwuka wera wahawe, ukawurahuramo amasengesho aho umuriro w'Uwiteka Imana neza. Mbibutse ko umuntu utaruzuye umwuka wera, udatunze umwuka wera, ntashobora gusenga isengesho rinezeza Imana. Kuko kuzura umwuka wera, kubatizwa mu mwuka wera, kwakira imbuto y'umwuka wera ukabyaga ubwa kabiri, biguhesha igicaniro cy'ubumana muri wowe, ukakirinda kugira ngo kitazima. Kuko iyo kizimye ntiwakwera imbuto z'umwuka udafite, iyo kizimye ntiwasengera mu mwuka kandi utawugira. Niyo mpamvu Abihu na Nadabu bararangaye, wa muriro wo ku gicaniro urazima. Uzimye baje gukora imirimo y'ahera, bibaza niba bari bukore mu mwijima, birabacanga. Bigira inama yo gufata ibyotero byabo bajya kurahura. Bagiye kurahura, barahura umuriro Imana itabategetse, binjira hera bakoresheje ibyotero birimo umuriro Imana itabategetse, ihita ibica ako kanya. Ubu dufite abakristo bagenda mu rusengero cyangwa bakinjira mu mirimo ya kidiyakoni n'iyivugabutumwa, ariko umuriro bari gukoresha muri ibyo byose ari umurahurano. Umwuka w'Imana yarigendeye ubwo bakoraga ibyaha bakarangara, ariko kuko bafite amazina mu rusengero no mu makorari, bakiyemeza bakarahura ibintu bavanye mu macaci hirya no hino, bakarahura ibintu bakuye kuri za YouTube na za interinete, nabo bakajya imbere y'iteraniro biyemeye ngo ni abakirisitu, ni abavugabutumwa, ni abahanzi, ni abahanuzi, ni abaki. Ariko mu by'ukuri Imana ibizi ko umuriro w'igicaniro yacanye muri wo wazimye, noneho kuko bagumye muri cya cyubahiro ngo batabaseka, bakarahura ibintu ibyo barahuye by'imikezo. Hari ahantu nagiye mu rusengero mbona imbyino z'abantu, ndareba mbona ni ibirahurano. Mbibutse ko umwuka w'Imana ahantu ari, iyo uhageze wuzuye umwuka wera urabimenya. Burya nugera ahantu wuzuye umwuka wera, umwuka akakubwira ngo sohoka, uzasohoke. Hari ahantu Imana ibizi bari kubyina nk'abuzuye umwuka wera, ariko Imana ibizi ko umuriro wazimye, ahubwo ko ari ibirahurano. Mbibutse ko hari abantu bakora imirimo y'ahera ariko bakoresheje umuriro w'ibirahurano. Aba bantu rero mu isezerano rya kera Imana yahitaga ibica. Abubu rero nabo nubwo bahagaze, ariko Imana yabishe bahagaze.
ujya turabareba ariko ni intumbi, bapfuye bahagaze. Iyo ukongeje umuriro w'icyotero, none se ntabwo wari wajya ku musozi ukumva umuntu uri gusenga amasengesho ariko adasunitswe n'umwuka, ahubwo asunitswe na kamere ye n'amarangamutima? Duko ari gukongeza icyotero cy'imibavu ariko akoresheje umuriro utari uw'igicaniro. Mana, mwiritse uriya muntu nyicariye ku ntebe, ndahirika uriya mupasiteri akagenda yikoreye ibuye ku gasozi, yagera yakarihirika mu manga, ati ukundi hiritse buheriheri niko nawe muhiritse, kandi muhirikanye n'umuryango we. Bene ayo masengesho ni amasengesho agaragaza ko umuntu uri kuyasenga ntabwo ayasengeye mu mwuka, ahubwo umwuka yakamye muri we, kamere izamuka muri we n'ishyari n'ubugome. Noneho kugeragezwa kwinshi kwamuhinduye umupagani, kumuhindura n'umwanzi w'Imana n'umwanzi w'abantu. None agiye ku musozi gusenga amasengesho afite icyotero cy'imibavu, ariko ari kurahura muri kamere kandi yakarahuye mu mwuka. None agasenga amasengesho ameze nk'urahura muri kamere. Mbibutse ko bene aba Imana ibaciraho iteka, kuko amasengesho ye ntabwo ari amasengesho ahesha igihugu umugisha, si amasengesho ahesha bene se umugisha, si amasengesho ahesha itorero umugisha, ahubwo ni amasengesho azana amakimbirane mu bantu, ni amasengesho yazana impfu mu bantu. Aya ni umutambyi urimo urakongeza icyotero cy'imibavu ariko akoresheje umuriro utari uwo ku gicaniro, kuko yararangaye urazima. Reka nsobanure akanyuma kuri iki cyaha cya Abihu na Nadabu. Nk'uko ijambo rya kabiri twasomye mu rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 5:14, ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata, kuko tuzi neza ko nk'uko umwe yapfiriye bose ari nako bose bapfuye. Ndagira ngo iri jambo ryumve neza. Nk'uko tuzi yuko umwe yapfiriye bose ari nako bose bapfuye, kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Imana ibaha umugisha. Ibi birahura neza na wa muriro w'igicaniro. Yesu yarapfuye kugira ngo natwe dupfe kuri kamere. Yesu yarapfuye kugira ngo mu rupfu rwe igitambo cye cyakongowe n'umuriro. Igitambo gikuraho ibyaha cyakongorwaga n'umuriro imbere y'ahera. Hanyuma ako kanya uwo muriro washushanyaga umwuka wera uzaturuka mu rupfu rwa Kristo kubwo kumwizera. Abamwemeye bose bakizera izina rye, amaze kuzuka yaboherereje mwuka wera. Uwo mwuka wera ni wo wabayoboye mu mirimo yose bakoraga kuva batangiye ivugabutumwa kugeza basoje umurimo. Ni uwo mwuka wera wabayoboraga. Noneho rero dore icyaha gikomeye. Ntabwo wamara kuvuga ko wizeye Yesu Kristo ngo wange kuyoborwa n'umwuka wera, ahubwo uyobogwe na kamere, ngo uvuge ngo ntuzapfa nka Abihu na Nadabu, kuko umuriro uri gukoresha si uw'Imana n'uwawe. Mbibutse kandi ko iri jambo rivuga ngo ubwo umwe yapfiriye bose ni nako bose bapfuye. Yesu yapfuye ku mugaragaro ku manywa y'ihangu, n'ikimenyetso gishaka kukwereka ko nawe ugomba guca bugufi ukamwizera, ugapfana nawe mu mubatizo, ukazukana nawe kubw'imbaraga ziyamuzuye mu bapfuye, ugapfa kuri kamere ukabaho mu buzima bushya. Niyo mpamvu isezerano rishya rivuga icyaremwe gishya, rikavuga na Adamu mushya ari we Kristo. Nawe umwana w'Imana wamaze kuvuka ubwa kabiri uri icyaremwe gishya, ntugomba kubaho ku bwa kamere, ugomba kubaho ku bwa Mana. Haleluya. Hanyuma rero ubu buzima bw'umwuka tubamo nibwo butuma kamere ipfa, noneho tukayoborwa n'umwuka. Noneho urumva ko imibereho yacu Yesu yavuze ngo abantu bapfiriye, donc bapfiriye muri Kristo ntibakibaho ku bwabo, ahubwo babaho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Iri ni rya jambo Paulo yavuze ngo nabambanywe na Kristo ariko ndiho. Aravuga ngo ariko sijye uriho, hariho Kristo muri jye. Aravuga ngo ibyo nkora byose, haleluya, mbikoreshwa nuko nizeye uwo mwana akanyitangira. Ni nko kuvuga ngo amasengesho nsenga nyasengera muri uwo mwuka, ibikorwa nkora ni imbuto z'uwo mwuka, uko nitwara mu rusengero ni imibereho y'uwo mwuka. Igicaniro cyacu nikitazima tuzasenga amasengesho yo mu mwuka. Igicaniro cy'umwuka wera nikitazima tuzera imbuto z'umwuka. Igicaniro cy'umwuka nikitazima tuzagirana urukundo hagati yacu, kuko ni ibikorwa bicanye umwuka muri twe. Ni cya gicaniro gikomeza gukongeza imibavu. Amasengesho y'umukiranutsi asabira n'abari kumwangiriza.
asabira n'abaturanyi be babi, asabira n'abamuroga. Donc ntabwo ari we usenga, ni umwuka usenga muri we, ni umwuka umusabira ku Mana aciye muri we. Urinde umuriro w'igicaniro utazima, Imana ikaguca kandi ukirahera. Uracyari mu itorero, uracyari mu rusengero, ariko wirinde igicaniro cyawe kitazima, ugakora imirimo y'ubutambyi kandi umuriro w'Imana warazimye muri wowe, ukarahura ibintu by'ibirahurano ukabizana hera. Umukristo wese wapfiriye muri Kristo akazukira muri Kristo ntabwo akibaho kubwe, abaho ku bwa Kristo. Ntabwo ari uriho, ni Kristo uriho muri we. Yishe kamere, Kristo arangije azamurira imirimo n'imbuto by'umwuka muri uwo muntu. Niyo mpamvu hari abantu tureba tukabona n'abana b'Imana, tukabona bera imbuto, tukabona barihangana, tukabona barakundana, nuko batakibaho ku bwabo, ahubwo babaho ku bwa Kristo wabapfiriye akanabazukira. Imana ibaho umugisha. Ngira ijambo ry'Imana ry'uyu munsi twaganiraga ni ijambo rivuga icyaha cya Abihu na Nadabu. Mbese nubwo Abihu na Nadabu bapfuye, Imana ibishe, umwuka wa Abihu na Nadabu ntugikora, uracyakora. Ufite abantu uyu munsi, Abihu na Nadabu bafite abuzukuru mu mwuka, bafite abakirisitu bavuga ko ari abakirisitu, ariko bagahakanisha ibyo bakora, icyo bavuga. Ijambo rero ngo bavuga ko bazi Imana ariko bakayihakanisha imirimo bakora. Ni ba Abihu na Nadabu bavuga ko bari ku gicaniro, ariko bagakongeresha ubuzima bwabo n'amasengesho yabo umuriro udaturutse muri wa mwuka w'Imana. Niyo mpamvu bahorana intambara, niyo mpamvu bahorana amakimbirane, niyo mpamvu bavuga ko barya igaburo bakanasenga Imana ariko bagasambana. Ibintu bakora, imibereho babayeho ni imibereho ya gipagani, ariko aho bari nahera. Amasengesho basenga ni amasengesho y'abantu bagira amoko, bagira inzika, ariko bakavuga ko bazi Imana. Umuriro w'igicaniro warazimye, none bari gukongeza ibyotero, bari gukongeza n'ibitereko by'itabaza bakoresheje umuriro Imana itabategetse. Ese ubaho imibereho ya Kristo? Turasoje. Ubaho imibereho ya Kristo? Imana iguha umugisha. Niba utabaho imibereho ya Kristo, ca bugufi tugusengere kuko baba warinjiriwe n'umwuka mubi. Ca bugufi tugusengere utaba warapfuye mu mwuka ukagira ngo uracyari muzima kandi uri intumbi. Icyaha Abihu na Nadabu bakoze cyatumye Imana itabihanganirira bica. Igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo Imana itazihanganira abapagani bo mu rusengero. Ariko wowe ntukabarirwe muri abo. Wikwicwa n'icyaha cya Abihu na Nadabu, irukana uwo mwuka wo kubaho imibereho itandukanye n'iya Kristo kandi ukavuga ngo uri uwa Kristo. Imana iguha umugisha. Reka dusenga Imana. Data wa twese mwiza, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe. Cyubahiro n'ikuzo no guhimbazwa n'ibibi byawe. Uri umwami w'amahoro, izina ryawe nirishyigwe hejuru. Iri jambo ryawe ni ukuri. Twari turimo turiga icyaha Abihu na Nadabu bakoze kigatuma Imana ibarimbura, ibarakariye. Ntitwifuza ko twapfa tuzize icyaha Abihu na Nadabu bakoze, ahubwo turifuza ko twaba ahera turinda umuriro w'igicaniro ari wo mwuka wera waduhaye. Noneho imirimo yacu imurikira rubanda n'amasengesho yacu kubera umubavu, byose bikaba bishumikiriwe muri wa mwuka waduhaye. Nidusengera mu mwuka uzanezerwa, nitwera imbuto z'umwuka uzanezerwa, nitubaho imibereho y'umwuka uzanezerwa. Uwo ni Kristo waje muri twe kugira ngo abidushoboze. Turinde kuba bakamere kandi twarabyawe n'imbuto itabora y'umwuka. Urakoze. Iri jambo komeza urikomeze mu mitima y'abantu, uduhire, uduhe gutekereza birenze uko ijambo ritubwiye. Umwuka wera asobanurire buri muntu wese mu mpande enye z'igihugu, hirya no hino ku isi, aho iri jambo rizagera imitima y'abantu bawe izafata umwanzuro, hanyuma abantu bahitemo kuba imibereho ya Kristo kuko yabapfiriye akanabazukira. Urakoze. Dushoboze. Kristo abe muri twe. Izina ryawe nirihimbazwe kubwa Kristo Yesu umucunguzi wacu. Amen. Ni Evangeliste Celestin muri kumwe. Ku bashobora kugira ikibazo mushobora guhamagara kuri 078 28 36 358. Ushobora guca ku gikari muri WhatsApp mukambaza tukabasubiza. Iyi nyigisho turayikomeza aho muri hose mu rugo, mukomeze mugubwe neza kandi Imana ibashyigikire kubwa Yesu Kristo umucunguzi wacu.